Yes, ni Menya Vuba TV, aho tudahwema kubagezaho ibiganiro biryoshye cyane. Tuguma dushimira abo bose babikurikirana umunsi ku munsi, tubabwira ngo Imana igume ibaha umugisha mwinshi cyane. Amakuru rero arimo aravugwa cyane cyangwa se arimo araca ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, nuko Tuff Gang igitaramo yakoze ku mugoroba wo ku itariki 23 z'ukwa gatanu 2020 kitagenze neza. Tuff Gang rero uzi yuko igizwe cyangwa se yahoze igizwe, nubwo aka kanya turi kuyibona mu murongo mwiza. Tuff Gang yahoze igizwe na J Paul, Fireman, no bita Green P ndetse na Bulldog. Abo nibo bagize Tuff Gang. Ni imwe mu magrupe yakanyujijeho cyangwa se groupe tutazigera twibagirwa kubera uburyo yabashije kuzamura injyana ya rap mu rwego rwo hejuru hano mu Rwanda, bityo rap ikaguma ikomeza ikungwa cyane. Muri iki gihe rero cyo kubahiriza amabwiriza cyangwa se iki gihe cy'icyorezo cya COVID-19, uzi yuko hari uburyo turimo turakurikiza amabwiriza cyangwa se uzi yuko ibitaramo byinshi byagiye bihagarikwa. Muri urwo rwego rero Tuff Gang igitaramo cyayo cyanyuraga kuri YouTube cyahagaritswe igitaraganya. Polisi yahagaritse igitaramo cya Tuff Gang cyaberaga ahantu bari bateguye muri Kicukiro, ariko kikanyura kuri YouTube, ndetse aba bahanzi bafatwa nk'abarenze ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Abari aho umuziki waturukaga bari abahanzi, abacuranzi na bamwe mu bagiteguye. Igitaramo cyatangiwe na Green P waririmbye indirimbo ebyiri, yakirwa na Bulldog nawe akurikirwa na Fireman. Buri muhanzi yaririmbaga indirimbo ebyiri. Fireman asoje ize agiye kwakira umuraperi ukurikiyeho, ahindukiye abona amazi si yayandi, araruca ararumira. Abari bakurikiye iki gitaramo kuri konte ya YouTube ya MK1 TV babaye nk'abaguye mu kantu bibaza ibibaye. Nyuma y'iminota itari mike n'abacuranzi bahagurutse mu byicaro byabo. Rakinzeyimana wari ukiyoboye yemeza ko gisubitswe. Yagize ati, ndagira ngo ntangire nihanganisha abari badukurikiye kuri MK1 TV. Hajemo ibibazo bitewe n'amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Amakuru yemeza ko abari hano bose barimo Bulldog, Green P, Fireman, Pfla n'abacuranzi ba Symphony Band bahise bafatwa nk'abarenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19. Kimwe na bamwe mu bagize itsinda ryateguye iki gitaramo bahise bajyanwa muri IPRC Kicukiro, ahakunze kujyanwa abarenze ku mabwiriza yo kwirinda coronavirus, bakigishwa nyuma bakarekurwa, byaba ngombwa bagacibwa amande. Mu mabwiriza yo kwirinda coronavirus, ibitaramo ntibyemewe kimwe n'ibindi bikorwa bihuza abantu benshi. Igihe umuntu agiye aho ahurira n'abandi, asabwa kwambara agapfukamunwa n'amazuru kandi akazirikana gusiga intera hagati ye na mugenzi we. Ngaho nguko rero Tuff Gang bawurayemo, ntago turamenya neza, ariko turagenda dukurikirana amakuru uko byaje kugenda, niba baciwe amande. Ariko ikiriho nuko bawurayemo cyangwa se bajyanwe muri IPRC Kicukiro, niho bajyanwe. Ngaho nguko rero amabwiriza cyangwa se ibitaramo yuko byahagaritswe kugeza ku itariki tutarabasha kumenya. Ariko muri iyi minsi hasigaye hariho icyo bita gukora ibitaramo live kuri YouTube zigiye zitandukanye, mu rwego rwo gususurutsa abaturarwanda cyangwa se abafans bakunda umuziki. Uzi yuko koko abahanzi muri iyi minsi icyorezo cyabakoze mu nda. Ngaho nguko rero amakuru ni ayo, niyo makuru mashyashya arimo aracicikana. Ni Menya Vuba TV, aho tubagezaho ibintu biri fresh, ibintu biryoshye, ibintu bimeze neza. Dukomeze dukurikize amabwiriza, twambara agapfukamunwa, twoga intoki inshuro nyinshi hagati neza mu ntoki, amasegonda nibura 40 kugira ngo tubashe
kuguma twirinda icyorezo, duhana intera ya metero imwe kugira ngo ibintu bigume bigenda neza. Nimenya Vuba TV rero muhorana na Bukarifu ubakunda cyane, reka twongere ubutaha.